yubaka amazu baguhoza muri Burundi. Mureke tubwire Imana ikore kuri ya stoke y'izaduha mu ijuru. Ibanze duhagirize gace y'inaha. Niturinde umurengwe. Ubundi dutambuke mu butayu. Kandi mujya musaba Imana. Ngo turagusaba amadolari, turagusaba amadina, turagusaba amakoweti. Marasozi. Imana ibanze duha abanyarwanda tuzi neza kubara. Iyo twakurikiye abana b'ikikira. Iyo twakurikiye abana batizaduha. Ariko kuko tuzi gishobora byose. Mugaragu wawe arahagurutse, hari icyo wabitse ku mutima we, hari icyo wamuhaye aje kugaburira abahungu n'abakobwa bawe. Turamwingingira mu izina rya Yesu Kristo, aka kamwanya ubuzuze nk'umwuka wera, mwuka wera muganze mu izina rya Yesu Kristo. Umurinde kugabanya no kongera byose, uduha amatwi yo kumva no kumvira icyo umwuka wera abwira amatorero igihe nk'iki, mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Icyo turwanyije ni inyuka z'abazimu n'abadayimoni katika jina la Yesu Kristo. Yesu ashimwe. Amen. Noheli nziza n'umwaka mushya muhire kuri mwese. Hanyuma reka dushime Imana itumye tuboneka uyu munsi, dushimira ubuyobozi bw'itorero, dushimira namwe mwese muri rusange kuba badutekerejeho tukabana muri iyi ndeye n'icyubahiro. Imana ishimwe. Amazina nitwa Esironi Mushema, ni inshuti yanyu, ntabwo ari ubwa mbere tubana uretse ko bari haciye agahe, ariko dushima Imana ko dusubiye kubona tutishwe n'ibyaha. Amen. Ndi umugabo, mfite umugore n'umwana, ducumbitse hariya mu karere ka Kamonyi, ariko uyu munsi Imana ishima ko twabanye twese. Ibyiringiro by'Uwiteka bibane namwe mwese. Amen. Reka dusome ijambo ry'Imana, iri pare n'igihe dufite, dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'umuhanuzi Yoshua, muri Joshua ibice byaho 5 umurongo waho wa 9. Igitabo cy'umuhanuzi Yoshua ibice byaho 5 umurongo wa 9. Haravuze ngo Uwiteka abwira Yoshua ati, none bakuyeho igisuzuguriro Abanyegiputa babasuzuguraga. Haleluya. Amen. B. Nico gituma aho hano hitwa Gerugali na bugingo n'ubu Imana ishimwe. Amen. Turasubiramo. Uwiteka abwira Yoshua ati, none bakuyeho igisuzuguriro Abanyegiputa babasuzuguraga. Nico gituma aho hano hitwa Gerugali na bugingo n'ubu. Ibyo ni ijambo ry'Imana. Ijimana ikora biradutangaza, ntanuwa bimenye uko biri, ariko icyo nzino imitima ishaka aricyo nkwiriye gukora. Mw'ijuru
amaraso arangije ntancira urubanza rubi uwo mwana ndagukiranuka. Imana ishimwe. Ijambo riravuze ngo mu ijuru imbere y'Imana mfite umuntu uvugira arahari. So ntiyakuvugira, nyoko ntiyakuvugira, umugabo ntiyakuvugira, umugore yakwihakana, abana bagushiraho, ariko mufite umuvugizi. Yesu ashimwe. Tugira amafaranga ntavuge, ariko dufite Imana ikivuga. Turiga amashuri akarangira, ariko dufite Imana ivuga. Imana twiza iravugana nyuma y'uko byose birangiye. Imana twiza iravugana nyuma y'uko bose bakushukunye. Humura niba utari ubuzaca. Yesu ashimwe. Icy'ingenzi gusa mwemere. Haleluya. Hari igihe umuntu akwizeza ibitangaza ejo bigahinduka, ariko Imana iyo yavuze ngo nzabana nawe, murakomerana, muragendana, muraryamana. Iyo umugabo asinziriye ashyizweyo abamutaye, iyo umugore asinziriye ashyizweyo abamutaye, abana bajya kuryama ubwabo bakaba barabataye. Burya twese niturarana turara hatandukanye, ariko iyo muri Kristo mubana mu bitotsi, haleluya, akagukomanga akakubwira ngo ndakumva, wakwigaragura akabana nawe. Mu gihe umugabo atumva, Kristo aramupumbata. Twamubonye mu kaga n'amakuba, abakomeye batwirengagije, aradufureba. Ese kuriya niba aricyo umumera icyubahiro arakora. Uyu mugoroba hari ikintu tubonye. Imana ivuganye natwe mu ijwi rirenga, iravuga ngo ceceka wihumurire. Uyu munsi agasuzugura abanyegiputa bagusuzumuye ntabwo uzongera kukabona. Ndagira ngo ubwire ngo abanyegiputa mwaturanye bakakugira urw'amenyo, Imana ishyizeho iherezo. Abanyegiputa mwaturanye bakakugira urw'amenyo, Imana ishyizeho iherezo. Haleluya. Bajya badusuzugura, bakadufatiranya n'igihe, bakaturebera mu gihe, bakareba tutabyibushye, bakareba wananutse, bakabibona waburaye. Rimwe na rimwe bakavuga ko Imana yagutaye, bakavuga ko iyo usenga itumva, ariko bije gusaba Luka. Icyo ndaguhaye muri 2025 kirakwizera ko 2026 tubyakira. Haleluya. Imana ivuze ko ikiyagasuzuguro, kandi iyo ikiyagasuzuguro na gakondo, ngo iyo imaze guhindura amateka ahita yitwa Gerugari. Harabi wacu. Amen. Ubuzima iyo buhindutse bugira n'icyerekezo. Ni umugisha Imana itanga. Aho nta gipindi gihari, akaguteza bene se, yagaramukaza agakomanya, igisuzuguro kigakura. Bakaza bavuga uri indaya, bakaza bavuga ni wowe utwara abagabo b'abandi, kandi urarengana. Baza bavuga ko nta kindi ukoresha ni ibyatsi, ariko tureke tubwire Imana. Reka babwire ikintu. Haleluya. Mureke munyemere munyumve. Niba Imana ari ishobora byose, haleluya, fasha tubyumve neza. Iyi Imana niba ishobora byose, reka tuyibwire ngo ibyo ari kuzaduha mu bwami bwo mu ijuru n'ibigumanye gato. Murabibise? Ibi bibitse, ibanze ifungure dosiye y'ikindi ahangaha tubabarizwa. Wayibati twakwizera ibyo mu ijuru tutarabona, inahangaha tubakubitirwa banywa kira. No, niba Imana twakurikiye ari Imana ishobora byose, ntabwo yuko tuzajya kunywa amata mu bwami bwo mu ijuru. Iyatwigishirize kwemera inaha. Murabibise? Mubwire Imana itwigishe kunywa ishushu n'abandi. Aho twaboneye inka biduha icyizere cy'uko mu ijuru zizakamwa. Imana itwigisha ubuki bw'inahangaha tukizikora tukabibona.
ijuru mwese mushoje jamais. Iyo twakurikiye abana b'igikira, iyo twakurikiye abana batizaduha, ariko kuko tuzi ko ishobora byose nikore mu gasito. Haleluya, haleluya. Maze niyo mpamvu Imana sinzi umuntu wishimye abwira umuhungu we Salomo umwana wawe si Dawidi usumenya Imana yasu iyo nakoreraga aba ariyo nawe uzakorera. Tekereza kubwira Imana ngo itanga ubuzima wo muri nzaha. Uzabwira umwana gute ko Imana twakurikiye itangira ibyo aburara? Uzabwira Imana gute ko twakurikiye yishura amashuri abatu batiga? Uzabwira Imana umwana wawe gute ko Imana yubaka amazu baguhoza muri Bolivia? Mureke tubwire Imana ikore kuri ya stoke y'izaduha mu ijuru. Ibanze duhagirize gace inaha niturinde umurengwe ubundi dutambuke mu butayu. Kabiri bantu mujya gusaba Imana ngo turagusaba amadorari, turagusaba amadinari, turagusaba amakoweti. Marasozi Imana ibanze duha abanyarwanda tuzi neza kubara. Imana iraguha amadorari n'abanyarwanda utayazi wowe? No. Ibanze duha ku banyarwanda y'inaha iwacu tuzi. Nitugira abanyarwanda tuzagura amadorari. Ntabwo gukizwa basa. Nitugira abanyarwanda tuzagura amakoweti. Nitugira abanyarwanda amadinari tuzoba tuyafite. Kubera dufite ibyo tuzi gusobanura. Amen. Haleluya. Amen. Igisuzuguriro wagize icyo ari cyo cyose marayika aravuze ngo yagihanagura. Basayi haleluya. Amen. Abantu bagusezeranyije imigisha turayibura, ariko iyo twizeye yiduhe. Tekereza mu isi mutuyemo umunyesibo ntakuze arakwaka ibondo ntayabona. Ntayabona atazakumenya gute? Tibakubona mu muganda none se ugumaze iki nyine muri isi? Uriteje mutwe azagusura se wapi? Azavuga ati haduye muyivandire mu isibo nta kimaze. Ukiri muri iyo sibo ibyago byose bizajya biba mu isoni bazajya baza kureba kubera igisuzuguriro. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Kwasoza kumwaka basa mugatoyemo timukaje muterera imisozi musana ibyo mwijuru. Ibyiza byahe yo mu gihugu mwijuru wa numare urazi ahantu tutatugombe guca mu kuzimu. Ibanze duhaze ibyo kurya umwana mabone ko twariye. Buriya wowe uzi filiti uzi pilawu umwana kuzaza ryari iraza gukora iki? Urahamagara Imana kubera gusonza. Mana tabara Yesu umugaragu wawe abantu uri gusiga bazarerwa nanjye. Hasoni wowe igagusaba Imana igukomereze mu nshingano zinaha. Maramutse uraho mugabo byanze umugore byanze uzaza izamukubita ikiboko. Nagitifu akagari ntiyakwakira hasi Imana. Banza ukomere mu nshingano zikuzunguze. Umugore ufite niwe musaraba wawe, umugabo wagushatse niwe musaraba wawe, abana wabyaye niwe musaraba wawe. Ni nanjye bazagusigira viza kandi izatuma ujya mu bwami bwo mu ijuru. Muranyumvise? Ibyo bintu murabyumvise? Bishop uyu nguyu azaduhesha umugisha wa nyuma wo gutanga disikuru ko tuzi muri Rayon, ariko ntabwo tuzi iwacu mu Gasyata, ntabwo tuzi ku Muhima, ntabwo tuzi ku Kaboni. Turashaka ko bimenyekana na zambeba na zambaraga ziri mu nzu wacu zikubara kida kaboni.
zirahajya ukazikubita ariko Yesu umwana niba ariko nabo Yesu arabyuje akazi kose wama katarimo kuvuga Imana mbana tukamasa uko nuko nkunda kuvugira Imana diskara fatimo kazi wakahagarika nasinya k'Imana tuzapfa kama niyo wahagarika imbere yanjye nababwiraga umudasi uzaragasona nyuko ubuhamya buvuga nibwo bukenewe mu isi ibindi byose nagisesura niba dufite byose ibindi bivuze iki ibasha gukora ibiruta cyane ibyo twibwira n'ibyo tuyisaba ndetse n'ibyo tuvuga ndetse n'ibyo tutavuze ngo nk'uko imbaraga zayo ziri zidukorera mo not on in muri twe. Haleluya. Hanyuma y'ibyo mfite amatsiko yo kuzareba abashinwa bavuga igishinwa nanjye nkazamukira mu Kinyarwanda. Mfite amatsiko yo kureba abanyaportugal bavuga igiportugal natwe tukazamuka ati Yesu araryoshe. Yesu ni umwana. Haleluya. Tuzaba kuri ya ngoma, tuzaba kuri ya ngoma, imana ishize. Tuzaba kuri ya ngoma, tuzaba kuri ya ngoma, hey, tuzaba kuri ya ngoma, imana ishize. Tuzaba kuri ya ngoma, turi mu mugongo w'Imana. Ariko tugera imbere ya data tureba bakujyanye najya mbona abagore disi we iyi si kizatuzanira amarira n'umubabaro ariko hirya y'aka kazi dufite kabone niyo twakwifuza Yesu azobana natwe. Amen. Haleluya. Amen. Nzababwira ko Imana itandukanye na data wacu. Imana itandukanye na gavana. Imana itandukanye na koroneli. Imana itandukana na meya. Waje nta perezida n'umusa n'Imana wakura icyubahiro cy'Imana. Aba bose nabo ni abakozi b'Imana. Murabibise? Iyo tugeze mu Bushinwa ni igihugu kigari cyane ariko nabonye perezida Xi Jinping umunyacyubahiro w'Ubushinwa yubama imbere ya data. Vladimir Putin arubama, Kim Jong wa ruguru arubama. Reka mbabwire Imana bambi n'abatware bapfukamye twebwe tutayobora n'amasibo twamuzabute kwipfukamye muyimbere amashini mu Irondo umunyarondo na mukongota kaza yabyinyo bati ndakumena we
wazo kutoka tafadhali. Samahani. Unanisalimia tu. Kweli kweli. Komisa soba. Umuntu wasenze Imana yasonza, umuntu wasonze Imana bamusohora mu nzu, umuntu wasonze Imana yagumba, umuntu wasenze Imana yapfusha, ariko utungishije benshi. Imana yakoze imirimo. Neruka mfite ibiro 48. 48 da. Mirongo itandatu na birindwi. Yarakoze. Yiri jambo ni uguhindurirwa amateka n'Imana. Sifa kwa Mungu. Amen. Imana dushoboze tugira abakobwa bashaka ubugingo. Ingo ziri hanze ziri gutangirira kuri YouTube zigasengekera kuri YouTube. Murambagizanya mwatwihishe mwajya kudisenya mukajya kuri kamera. Ndagira babwira ngo RIB akazifite ntabwo ari ingo zasenyutse zananiranye. Kuki twitabaza RIB kandi Imana iduhuza batari bahari? Ureka twinjira muri biro generali y'Imana, niyo RIB nziza. Mwisezerana mukurikiye amazu barayasenya, musezerana mukurikiye umutima w'umuntu. Amen. Basista bacu, Imana ibahe umugisha, ariko namwe mwiyubahe. Dusoje umwaka tubonye ibyawo, ariko tugiye kwinjiramo ntabwo tuzi ibyawo. Tuzi ko ari 2026, ariko hazaca intwari ndetse n'intwarane. Yesu aduhana umugisha. Ndumva twasenga Imana. Mavuta mavuta hagurukana nawe.